Ndibuka hari nk'ijambo naremye, n'uyu munsi ugiye ahantu muri resitora ushobora kugira icyo ukumva umuntu arabuze ati: "Ariko hatingiye kujya kwa Myasiro." Uwo Myasiro ni umuntu umwe wabaga mu Giporoso, yari afite resitora. Ndibuka nize mu Giporoso hariya i Remera, noneho twava mu ishuri tugaca imbere ya resitora y'umugabo witwaga Myasiro. Ngiye gusobanura, nkibuka Myasiro ukuntu yagiraga abakiriya benshi, nuko Myasiro yafashe. Mbese nashoboraga kureba ikintu nkakiremamo ikindi. Amatafari nagize gutya nkareba umuntu wambaye ubusa, bamwe bari kuri za beach, no dore udutafari, ijambo naryo rifata imbaraga. Ni ukuvuga ngo iyo uri umusitari, amagambo tuvuga aba akomeye. Amagambo tuvuga aba akomeye, ashobora guhindura cyangwa akangiza cyangwa akarema ibitari bihari. Muri Bibiliya hari ahantu handitse ngo urupfu n'ubuzima biri ku rurimi, abarukunda bazatungwa.